uyu mwiherero rero uteganywa n'amabwiriza ya ministre w'intebe numero 003 maka kwego 03 yashyizweho mu mwaka w'2015 ko mubizi rero amabwiriza ya ministre w'intebe n'itegeko uyu mwiherero rero twawuteganije tugira ngo turebere hamwe n'abafatanyabikorwa ba YAF uko twakwita cyangwa se twafata ingamba zikomeye kugira ngo twifatanye n'akarere mu iterambere rirambye ry'umuturage ndetse no gutanga serivisi inoze. Uyu mwiherero rero uko watangiye n'uko urangiye byaranshimishije. Waritabiriwe ko twabishakaga kandi abafatanyabikorwa bose baje bafite impamba ihagije y'ibitekerezo kugira ngo turebe ukuntu twagera ku iterambere rirambye ry'akarere. Murakoze.